umusore arapfuye yani matera umuntu arapfuye ngo nijye habaye iki umuntu arapfuye icyo tumva tujye kureba noneho mufata umujyane hano hija musukire ko tuzi gushaka kaje kandi tukiri tuzi mu gihe cyose Mana yanjye umuhungu hano ntiyumva ntabwo byakunda ntabwo abisi babirya mu ki ntabwo byakunda umeze utese uburwayi bwawe se bisanzwe ya urugamba nyine sibyo byagenze bite byagenze ntabwo wambwira se ntabwo wambwira duke nta kibazo nzashaka umwanya twisanzuye ndakubwira neza kumva utahita yahise nta kibazo wambwira aho bukeye nzakubwira umwanya wishyura sawa aricyo ntabwo kimwe kari we muntu nagize tugahita tumenyerana wagira ngo twe dusanzwe tunabiranye wanasanga wenda wabunze wenda ari ubwa mbere nari nkubonye gusa ni urugamba nyine
mwihangane komeza kwihangana wari umeze neza shameze neza ni ibisanzwe numvaga mukumbuye aho narindi umwana yanjye kumbura umuntu mutari mwahura na rimwe kumbura umuntu mutari mwahura na rimwe ubwo sinzi uko byahise binzamo numvaga sinkumbura nyine byahise binzamo nyine ku buryo bita mu bantu bose nzi bakaba babikumbura ni byiza cyane ni wowe ubona ko nta birenze uyu muceceke mbabwire ntabwo muzi ibintu byabaye hariya hica reka na Fabiola hahiye kuko uracyari mu mandazi reka na Fabiola ntabwo ubizi gireyo urebe umuntu arabivuze mwana nimba nzicuma ese nzicuma mwagiriye ntabwo byumvikana ugomba kubyitaho ugomba kubyitaho